mpoza ku mutima hesha amahirwe mu buzima winose ariko umuntu yasinze wamubaza iki mwana Nakujya gusinda amasoro y'ingurube ariko ibyo bintu byose wabisinduka baho natwe abana dukunda zirimo komedi inzoga nanyweye nongeye yanicana gasa ariko iyo maze iminsi nabona indaya numva merewe nabi we Yesu ndakuraye indaya yo kurya abandi ariko reka mbanze ngende ziriya mbwa nazo zirongera kumbwira ngo nasinze ndahita nzihanyura ngiwe maze nigira igihombo ngiye kuryama mama ndumva namerewe nabi ndagakwibara Nice keys on the beat. Wanda urumuragene wanda Mani uramenye ako kantu ni kabi nzoka wamwese kashamani nje urambwira ngo inzoga nje nawe zanguriye we gushiramo ariko ndi ibintu by'iki gihe ku kibazo je uranze iki gihe oya je uranze nase wa musanze uyu muhanda imwagenda mu wasa kubonye bo uyu muhanda uri kugenda mu wasa uzaho ndi kujya ibyo ntago bindera ariko ndi njewe inombwa iri gushaka iki nagusekura ariko rwose izo nirenga mwana aho muswera ngubise ikintu ndumva nyababyaye itakaye we Yesu uziko neza numva nakimizo cyagaturikije reka nitahira igihombo n'umuhanda batawunyicira amada iyo baba we reka nayo igihombo mazina nimwe ndumwe inzoga kubera iki waziretse ajute mwana wanjye Mani uramenye ako kantu ni kabi ubu nabadada bo mu minsi mani ibintu basigaye barigize sigare wabicana mani yewe ikintu cyamba ejo bundi ngi nakundeye n'umukobwa mani tugiye guhura nakunda agacupa bimwe bya danje no uzi byuma none shamani wa mutipe tu ntumbwire ko wamutumiye akazana amaniga yeyo kuki umwanya wanjye mwa bagiye mwana wese tuyituruka njebera mwana irasi yose ni yanjye urumva ibyo twari turi kuganira urabizi manaje ibyo urabizi ibiganiro byanye kumana ko umuntu ufite amabinga mwana asemani we wanywereye he wanywereye aho nanywereye hose nago habare bamana basanga urimo satani yewe nje ndwa nanywereye yanjye nago nanywereye yanjye ziri kunywa ni njyewe mba ndimo ndinywera akarokoro kanjye mwana kameze neza cyane mba niguriye nihahiye amafaranga yanjye oya nakubajije wanywereye ariko si urambaza ngo nanywereye ushinzwe kungenzura ubundi nk'abantu nkamwe mwamuze mugwe ku bantu ariko ndebera kuri ko mbona mwana mu bintu byanyu mbona ko muri amasura yanyu sizi ukuntu mbona ameze kandi iki kintu umuntu tugiye uhure hano hantu mo murakora iki bindi mwana basaza kintu umuntu yakivuna uzaba zigira mu Teka ye. ubamuze mwana ndekura ngusanye mwana gasome huko gasome mbere mani yo ngomo ni ibitaro oya mumbabarira mumbabarira mani reka tukihuse twigende reka ahubwo twigire gutembera uwo muntu yakuvuna mpoza ku mutima hesha amahirwe mu buzima winose simbi ariko sinze wamubaza iki mwana nakujya gusinda amasoro y'ingurube wowe uri muri abo ariko ibyo bintu byose wabisinduka baho amaye nka semasaka ku manywa y'ihango ugiye uzi ko ngo numva nibere muri Amerika mba ndi muri bya birwa bimwe bajya bavuga mwana ndende wajye ugabanya ubugoji nk'uko nabyo ubugoryi nese ubundi warunywereye we narayefa kwa Kalisa bafite ikintu bita urwagwa fresh ambwa rero ndi kumva mana none nijye wari uje kubibogaho mwana nijye uje kubibogaho amaye nkawe Mani uramenye ako kantu ni kabi kozanya ibintu by'ubugome ibyo bikuye by'ubugome ndaje mufite izo nzoga mwezi gushiremo iyo mitima yanyu mwayikuye ko ninkwereye inzoga yanjye niguriye amafaranga yanjye kankunyoye w'ingurube wakitse ubwo wawe inzoga nacu no ko bindashira nabigusabye se njya kwicarira gazi urambaza ngo jewe ubona nyweye izawe se kandi nabi nikunya kugwa mu ifuruka gwa mucuramye wowe wazaguyemo ko inzoga nanyweri yanjye buretse gatoya abanye ubwo bugorikije ariko ntabwo ngeze ngo inzoga buri ntabwo wasinze ubwo akayekaye ndi muzima nende pe bitekerezo bikura he namari nawe ntarayipfuna umuntu warunayemo kamwe kakoshya kuza kukungwa aho akibazo oye nabiretse mbabara basi rero kamubwiye ubucuti bwanjye nawe bugiye kurangira oya basi mbabara nitaye cyo tutari turi n'inshuti urabizi se uretse oya ntabwo naguhereza amafaranga baba we ndumva umutima kiburo we nizera ahubwo reka bajye akubwo tangaje kandi bira bigo kiba byasize urasindirangana nawe wagicucu reka nikomereza akazi kanjye Mwerera sabu like share na comment maze undemere